Abana, dusome igitabo. Bizadufasha mu buzima. Mumpe urubuga nsome. Abana, ndabasuhuje cyane, mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15 ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza, bituma mumenya gusoma neza kandi vuba, bityo bikazaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero tugiye gusomera hamwe igitabo kiri mu cyiciro cya gatanu, gishobora gusomwa n'abana biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, cyitwa Isazi n'Ikimonyo. Aka gatabo karimo inkuru imwe mu zahize izindi mu marushanwa Yandika Rwanda ya 2019. Inkuru yanditswe na Nyirimanzi Nathanael, yari afite imyaka 12, yiga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza. Mu gihe tuba turimo gusoma igitabo, ndakubaza utubazo ntumve ko ibyo turi gusoma uri kubisobanukirwa neza. Ndagushimye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera, nkakubaza ibibazo ukansubiza, kandi twarangiza nawe noneho ukongera ugasoma inkuru yose udahagarara. Ngaho reka dutangire, utege amatwi, sibyo? Isazi n'Ikimonyo. Isazi n'ikimonyo byari inshuti magara, bisangira akabisi n'agahiye. Byafatanyaga imirimo yose kandi bigahuriza hamwe imitungo yabyo. Byari byarasezeranye kuzakomeza umubano haba mu byiza ndetse no mu byago. Umunsi umwe byambuka ikiraro bijya guhinga mu murima wari hakurya y'uruzi. Bigeze mu murima bihinga bwangu, nuko birangije bijya kureba niba amateke byahinze yareze. Mu gihe bitangiye kwitegura gutaha, hagwa imvura nyinshi cyane, bica amakoma biritwikira, ariko imvura ikomeza kuba nyinshi, maze byiruka bijya kugama mu rugo rwari hafi aho. Imvura ihise bishimira ababyugamishije, birasezera birataha. Ngaho subiza. Twasomye ngo ni iki isazi n'ikimonyo byakoze imvura itangiye kugwa cyane? Twasomye ngo bica amakoma biritwikira, ariko imvura ikomeza kuba nyinshi, maze byiruka bijya kugama mu rugo rwari hafi aho. Noneho dukomeze dusome. Ikimonyo n'isazi bigeze ku ruzi bisanga rwuzuye. Amazi yari yatwaye ikiraro, maze bibura uko byambuka. Ikimonyo gisaba isazi kucyambutsa, iranga. Erega kigira ngo ni imikino. Ikimonyo kibwira isazi kiti: "Ariko urabona tugera imuhira ryari?" Isazi yirengagiza amasezerano byagiranye, maze itangira kwirata ku kimonyo. Ikishongoraho biratinda. Isazi iti: "Cyo se mugenzi wanjye urambuka uti? Umva ko wigenje, nanjye ndore." Irongera iti: "Njyewe nifitiye amababa yanjye, reka nigurukire ngaho urabeho." Isazi ibwira ikimonyo kugumana umurima byahingaga, yo ikajyana ibyo hakurya y'uruzi. Ikimonyo kibuze uko kibigenza, agahinda karacyica, gishaka kwiroha mu ruzi birakinanira. Kiricara cyitegereza uko amazi yivumbagatanya, kigira ubwoba, nuko gicurika umutwe mu maguru. Ikimonyo kibunza imitima, cyibaza aho kirara, kandi n'inzara yari ikimereye nabi. Ikimonyo gikomeza kwibaza ukuntu inshuti yacyo magara cyizeraga yatinyutse kugihemukira bigeze aho. Kera kabaye haza uruyuki rusanga ikimonyo cyahangayitse. Uruyuki rurakibaza ruti: "Byakugendekeye bite ko nkubonye nkakuka umutima?" Noneho reka nkubaze, ni ayahe masezerano ikimonyo cyagiranye n'isazi? Twasomye ngo byari byarasezeranye kuzakomeza umubano haba mu byiza ndetse no mu byago. Byagenze bite bigeze ku ruzi bisanga rwuzuye? Amazi yari yatwaye ikiraro, maze bibura uko byambuka. Ikimonyo gisaba isazi kucyambutsa, iranga. Nanone dukomeze dusome. Uruyuki rusaba ikimonyo kwihangana, kikarubwira uko byagenze kugira ngo bishakire hamwe umuti. Ikimonyo kubera agahinda kenshi kiraturika kirarira. Kibwira uruyuki ukuntu isazi yagitereranye mu byago, ikajya kwigarurira imitungo byari bifatanyije. Uruyuki rumaze kubyumva ruracyihanganisha ruti: "Yoo, mbese ni uko byakugendekeye? Ihangane, uzabona izindi nshuti nziza zizagukunda mu bihe byose." Ikimonyo gishimira uruyuki, kirubwira ko kigerageza kwihangana. Uruyuki ruti: "Reka ndebe uko nagufasha nkwambutse maze utahe. Data yahoraga ambwira ko inshuti uyikura ku nzira. Ikizima ni ukugira neza." Uruyuki rurunama, rurambura amababa, ikimonyo kijya mu mugongo kirafata kirakomeza. Uruyuki ruritunatuna, rushyiramo imbaraga zose, rurakigurukana. Hanyuma byambuka uruzi. Kubw'amahirwe bigera hakurya yarwo amahoro. Uruyuki n'ikimonyo biriruhutsa. Ruricara, rwihanagura ibyuya byari byarurenze. Ikimonyo kirarushimira cyane. Kirarubwira kiti: "Nzakwitura ineza ungiriye, kandi sinzigera nyibagirwa na rimwe." Noneho reka nkubaze, kubera iki ikimonyo cyarize? Twasomye ngo ikimonyo kubera agahinda kenshi kiraturika kirarira. Ni gute ikimonyo cyabashije kwambuka umugezi? Uruyuki rwaraje ruritunatuna, rushyiramo imbaraga zose, rurakigurukana. Hanyuma byambuka uruzi. Nanone dukomeze dusome. Ikimonyo gisaba uruyuki kugiherekeza, bikagera imuhira bigasangira. Cyari cyasizeyo umutobe. Bigeze mu rugo, bisanga isazi yatumiye abaturanyi, barimo kunywa nk'aho nta cyabaye. Isazi yari yababwiye ko ikimonyo cyagiye mu rugendo rwa kure kandi kitazaza vuba. Isazi ikubise ikimonyo amaso, ibura aho irigitira, ikimwaro kirayica. Itangira kuvuga ururimi rutava mu kanwa. Abaturanyi bagwa mu kantu, batangira kubazanya ibibaye. Ikimonyo kibwira abari aho ubuhemu isazi yagikoreye. Bose barumirwa, basaba isazi kuvuga icyabiteye. Isazi yemera icyaha, irapfukama, isaba ikimonyo imbabazi n'abari aho bose. Ikimonyo kiriyumvira, kigisha umutima inama. Kigeze aho kiravuga kiti: "Muvandimwe, ubwo wemeye icyaha ugasaba imbabazi, ndakubabariye." Ikimonyo gisaba abateraniye aho bose gushimira uruyuki kuko rwagikuye ahakomeye. Ikimonyo gihereza uruyuki igikombe cyuzuye umutobe, kirubwira ko bibaye inshuti zikomeye. Abari aho bose bakomera amashyi uruyuki, barushimira ubutwari rwagize. Isazi yo barayigaye, bayibwira ko ibyo yakoze bidakwiye, bayisaba kutazongera guhemuka ukundi. Isazi irabyemera, iranabashimira. Noneho reka nkubaze, ari isazi, ikimonyo n'uruyuki, ni ikihe wakunze cyane? Nakunze uruyuki kuko rwatabaye ikimonyo rukacyambutsa uruzi. Ese wowe inshuti yawe iguhemukiye wayibabarira? Kubera iki? Inshuti yanjye impemukiye nayibabarira kugira ngo dukomeze tubane mu mahoro. Ngaho noneho nawe fata akanya usubiremo iyi nkuru yose uyirangize, sibyo? Wakoze cyane gusoma igitabo, kandi ujye usoma buri munsi. Uri umwana mwiza. Urakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Waza kubwira uwo mubana mu rugo inkuru twasomye uko yitwa, ukamunyuriramo muri make icyo ivuga.